mwiriwe nitwa Mugabo Gabriela naye nitabira amarushanwa yo kwamamaza Yesu kumwe na mugenzi wanjye. Murakoze nanjye nitwa Uwamahoro Delice nanjye nitabira rino rushanwa ryo kwamamaza Yesu. Muri groupe yego nitwa Uwamahoro Delice. Groupe yanjye yitwa gute? Ni Delice na Gabriela tu. Ok. Hari izina ridasanzwe imirimo yayo irambaye cyane uwayirondora ikarukiro ntiyaribona abitwaga nabi bakamwizera amazina yabo ni Nahuyeza kandi uwoyize akanagira agahinda najya atsindwa nananirwa uwaga n'ububasha bwe ni inkuru y'amanga yose no mu bihe by'akaga Yesu arakiza n'inkovu zigashira aratura kazora n'abagi agaze Yesu arakiza n'inkovu zigashira aratura kazora n'abagi agaze atsinzira tutazibona atubiriza intege mu ngingo aturisha imiraba y'ibibazo yubahisha abamukira nukira akagizera cyane akarikomeraho uwarahirwa kandi ahishiwe ubugingo nawutamamira inzira ze zose nanuwa indura imigambi ye yose Imana yacu ni ya nawo amazina yanjye yose yabura mu bitabo byo mu isi ziko yanyanditse mu gitabo cy'ubugingo mu ijuru nawo amazina yanjye yose yabura mu bitabo byo mu isi ziko yanyanditse mu gitabo cy'ubugingo juru Yesu arakiza n'inkovu zigashira arazura akazura n'abagi agaze Yesu arakiza n'inkovu zigashira arazura akazura n'abagi agaze atsinzira aho tutazibona
Jalis Gabriela Gabriela Ninde Gabriela muri mwebwe Delice ni wowe ufite blading nziza cyane ku buryo byansanze ndi kurimba alto ndi kurimba soprano ndi kurimba alto wowe ufite alto nziza nziza pe ibaze ko byari byansanze umvaga ntazi umuntu uri kurimba soprano n'urimba ufite amajwi meza usengera he ku bugangari kumo ade pere mbugangari okay he cyumbaye yes pe kandi ibindi bintu byinshi mugabo wa Denise hari comments nyinshi wenda na bagenzi banjye baraza kuzivuga njye ndavuga ikintu kimwe gusa biratangaje kubona abantu bakiri bato nkamwe mufite maturité mu buryo bw'imiririmbire igeze kuri urwo rwego ntibisanzwe so congratulations I'm sure Dokas na Vestine niba abona ino video they'll be so proud of you you have my yes Yes, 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 yes. Yes. Barakoze cyane amashime cyane kuri wa contestant bacu bamaze gutambuka hano. Eh. Anyway, nkuko nari nabibabwiye nuko nguko rero bimeze ndagira ngo abakontestant tuze kuza kwihutisha kugira ngo ducongoze uburyo umwete niba ari umuntu wasetinze ibyuma cyangwa ari bukorane n'abacuranzi mwe mwamaze kubikominika kugira ngo ariko twongere tubaha amasime cyane kuri sound byibura byibura kabisa uyu mupapa yadufashije kuri ubu ngubu njye ndumva birimo bimeze neza hey so this is the surprise abangaba bavuye stage ngiye kuhita mbazanira mukuru wabo hey so respect the family thing turebe ngo bimeze bite Reverend gentlemen introducing Mugabo Natalie. Give it up for Mugabo Natalie tonight. Imani Shime. Amazina ni Mugabo Natalie. Ayina nchukuri vimpa. Ndari kumbachane. Rakozi. One news.
mwese muri kunzanira urumeza Imana iguhe umugisha Natali Amen Wenda ntago binejeje kuba piano izimye ariko bitumye kumva Natali wanyawe nkunze ko bitakudisturbinze hanyuma ahubwo twumva impano ikomeye iri muri Natali uri umunyempano uri umukobwa mwiza w'ejo hazaza Imana iguhe umugisha Imana ikwambike imbaraga muri iyi mpano navuga byinshi ariko ni ukuri nafashijwe so it's a yes Natali ya mugenzi wanjye yavuze umukobwa mwiza wa Yesu nakunze ko hari aho yajya aba distracted no ku manota amwe akayica ndavuga mu gucuranga ariko akomeje icyo wagombaga kuduha ntiwugeze uti nota ntiwugeze mbese byari consistent ryawe umuntu arabyumva akumvamo ya matirite Hello. Navuga ko matirite ijwi ryawe ndabona njye inakuruta imyaka nakunze n'uburyo controlling umwuka ntibisanzwe uburyo wasama ukawurekura wose ukongera ukawufata man thank you so much for coming rubavu rwose mwanejeje umunsi wa none it's a yes from me thank you Natali urasa neza urashimishije kukureba byonyine biranejeje ufite ijwi ryiza yego yikugwaye gusa numvaga nyifite amatsiko yo kumva sinzi niba ari akandi karirimbo gatoya nk'amasegonda nka 30 si byo niregagisi biri nyuma Amen. Yes. Amashime cyane kuri Natali. Eh yabikoze.